Ikibazo ninde hagira umuntu wundi unkurikiranira ndababa mu cyumweru kimwe ndaza kubaza ibyuriya bivuga kuriya bagezeho niba mutaragikemura muraza kugira ibyago kemura yakoze na perezida turabikemura abantu birwa babiruka inyuma kuzarinda banogoka nabo urakoze cyane nyakubahwa perezida wa repubulika nitwa mugerageze guhina amagambo abo bari aho bose bashaka kuza tubone uko twagira abantu benshi amagambo make izina ikibazo cyangwa icyifuzo twumva nitwa Tshishime Janvier nkaba mfite ikibazo tumaranye iminsi njye na bagenzi banjye cyo kwamburwa na rwiyemezamirimo Twagiramungu Alphonse tukaba twarakoze imirimo yo kubaka umupaka muto wa Bweyeye ariko kugeza ubu ikibazo mwakigejeje ikibazo twakijyanye mu nkiko biri mu nkiko inkiko zirabikemura zimutegeka kutwishyura yanga kutwishyura icyo gihe iyo bimeze bityo hari nta zindi nzego bijyamo inzego byagiyemo ubwo inzego zitandukanye zadusuraga mu murenge wa Bweyeye ku itariki aradutindira tubwira ikibazo uko kimeze niba ibintu byagiye mu nkiko inkiko zikafata ibyemezo bigomba gukurikizwa iyo bidakurikijwe bigenda bite yes ariko ntacyo nuwa Rusize ariko still ngira ngo tumuhe igisubizo asubire Rusize afite igisubizo igisubizo ni ukuvuga ngo iyo ibintu byagiye mu nkiko meya byihoreye igaruka ngo nuwa Rusize reka bareho dusubize niba byaragiye mu nkiko zikabirangiza inkiko uko zabirangije niko bikwiye gukurikizwa iyo bidakurikijwe izindi nzego zibishyira ku murongo murakoze cyane nyakubahwa perezida wa repubulika inkiko zanzuye ko uwo rwiyemezamirimo agomba kutwishyura miliyoni 75 nabyumvisega ntiyabikoze ntabwo yigeze abikora ari hehe rwiyemezamirimo ari Kigali ikindi nacyo kibazo twagize reka mbanze nkufashe kugira ngo abantu bari aha sinzi ko iyo ibyemezo by'inkiko bitubahirijwe umuntu akanga bigenda bite hakurikiraho iki Your Excellency hakoreshwa imbaraga kugira ngo bishyirwe mu bikorwa hanyuma habaye iki kuki zidakoreshwa tuzabikurikirana nuko ariko nawe mbere hose niyo nagira ngo bumve ariko bazana ikibazo bitari ngombwa wowe waratsinze umuntu yemejwe n'inkiko kugira ibyo akora igisigaye ni ukujya mu zindi nzego either icya mbere biragaruka kuri mwebwe rukora administration aho atuye aba akwiye kugenda akaregera noneho akavuga ati niba ari ku karere niba ari hehe ati urubanza rwacu rutya ntabwo umuntu yanze kwishyura ubwo inzego za administration zigakoresha abapolisi bagashaka umuntu bakamufata bakamushyiraho akwiye kubajya niko bigenda Your Excellency ndetse ashobora no kwegera abahesha b'inkiko b'umwuga nabo barahari none se uragira ngo turi kugira
Byaje wabikoze ibyo warabikoze? Ibyo byose twarabikoze. Habaye iki? Wageze kuba abahesha b'inkiko kubwira iki? Twageze udahimba uvuge ibintu uko bimeze wageze hehe warebye nde? Urubanza rwaciwe. Winsubirira mu rubanza uko rwaciwe. Mbwira wowe aho wagiye nyuma yuko watsinze urubanza uwo watsinze ntabirushyire mu bikorwa. Bari kungerera. Twagiye kumuhesha w'inkiko w'umwuga turangije adutereza na kashe mpuruza turangije kuva icyo gihe yayiteza twayiteza nta kindi kintu kindi bongeye kubongera kudufashaho hanyuma nawe urekeraho natwe uko twabigenje twahise ko tubigeza ku nzego zitandukanye minister wa local government icyo kibazo arakizi wagumya kubinyurira ruhande uzi minister wari ubisobanura kandi muradutera umwanya w'iki murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika ikibazo cyabwiye umundi yarasanzwe hariyo kampani zakozeyo zirimo bitwa base buri koko bakoze no mu bugarama na tugera muri ibyo bindi tubwira icyo kibazo byagenze bite hanyuma rwemeza murimo enforcement igomba gukorwa nuko agomba gufatwa kugira ngo yishyure amafaranga bari baturage byari bitegereje iyi nama ko iba hano kugira ngo bidakorwa ngira ngo turabyumvise kandi bigomba gukosoka byanze bikunze ariko reba ukuntu mu ruhanya rwose aho twahereye ubuse muragira ngo njye mbagire nte mbigire nte ngira ngo icyari cyakurikijwe nyakubahwa perezida wa repubulika nibyo nyakubahwa minisitiri w'ubutabera yavuze ubundi icyagiye mu butabera kikajya ku ibyo byose twabyumvise bibananiriza iki gukora ibyo mukwiye gukora nicyo niho cy'ikibazo niho kiri n'icyo mbaza uwo muntu gukurikiranwa ku buryo bw'amategeko nyine cyangwa buriho buzwi abantu bakarenganurwa uwo ngo nawe wigize ishyano ka niki nta mu buziki numva nta bisobanuro bindi twakongeye nyo kwa perezida wa repubulika okay so ari icyari n'ibindi bimeze nk'ibyo mubikore birangire bive mu nzu murakoze turabikora okay murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika watunyujije inzira ndende gusa usobanura kandi ikibazo ipfundo riri hano iruhande rwanjye